Kwiyambura ubuzima ni igikorwa gikunzwe gukorwa n'abantu hirya no hino ku isi mu bice bitandukanye. Gusa iki gikorwa ntabwo kiza umunsi umwe. Kwiyambura ubuzima ni ibintu bitegurwa igihe kinini cyane. Muri iyi nkuru tugiye kwifashisha inzobere zitandukanye turebere hamwe ibyo zivuga ku gikorwa cyo kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima. Kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima ni icyemezo gisa n'ikigoye gufata mu buzima, ariko benshi barabikora ndetse benshi bibaza impamvu ibitera bikabayobera. Ugasanga harabibaza bati ese haba hari ibimenyetso umuntu mukorana cyangwa se mubana ashobora kugaragaza mbere y'uko yiyambura ubuzima? Ese biramutse bihari ukabibona ni gute wamufasha akaba yahagarika uyu mugambi mubisha? Ese umuntu wiyahura yaba hari ikibazo aba yagize kijyanye n'uburwayi runaka cyangwa se ikindi kibazo cyatuma yiyahura? Twifashishije ubushakashatsi bwakozwe n'inzobere zitandukanye mu bumenyi bujyanye n'imitekerereze ya muntu ndetse n'ibitabo bitandukanye, tugiye kugaruka kuri iki kibazo cyo kwiyambura ubuzima ndetse n'ikibitera. Umuryango World Health Organization batubwira ko nibura buri nyuma y'amasegonda 40 haba hamaze kwiyahura umuntu umwe. Ni ukuvuga umunsi ugira amasegonda 86,400, bisobanuye ko nibura abantu 2,160 biyahura buri munsi ku isi hose. Iki kigereranyo kitwereka ko nko mu mwaka nibura hapfa abasaga 788 n'abantu 400 biyahuye. Benshi mu nzobere zitandukanye hari ibintu bavuga bikunda gutuma abantu biyambura ubuzima hashingiye ku bushakashatsi baba barakoze. Batubwira ko akenshi abantu biyahura bakunze kuba bafite ibibazo byiganjemo gutandukana n'abakunzi babo, kubyakira bikabananira, ibibazo by'ubukene, ihohoterwa rishingiye ku mibonano mpuzabitsina y'agahato, kwirukanwa mu miryango, ku ishuri ndetse no ku kazi, kwiheba biturutse ku gikorwa kibi wakoze cyangwa se wakorewe. Urugero ugasanga bamufotoye yambaye ubusa, kwihangana bikamunanira, kunywa ibiyobyabwenge byinshi bikabije, itotezwa rya hato na hato, uburwayi budakira ndetse n'ibindi. Hari ibimenyetso bimwe na bimwe bikunze kugaragara ku muntu ufite umugambi wo kwiyambura ubuzima. Inzobere zitubwira ko umuntu ufata icyemezo cyo kwiyambura ubuzima atari uko aba ashaka kwiyambura ubuzima, ahubwo aba ashaka kurangiza ibibazo cyangwa se uburibwe bw'ikintu aba ahora yibuka cyangwa se atekereza kibi cyaranze kumuvamo cyangwa se cyaramumujije amahwemo, agahitamo umuti wo kwiyambura ubuzima binyuze mu kwiyahura. Dore bimwe muri ibyo bimenyetso bizakwereka ko umuntu ashobora kuba atekereza cyangwa se afite umugambi wo kwiyahura mu buzima bwe. Icya mbere ni uguhindura imyitwarire yari asanganywe. Muri uku guhindura imyitwarire, inzobere ituruka muri kaminuza y'ubuvuzi ya Arizona, Joel Dvorkin, avuga ko akenshi umuntu ugiye kwiyambura ubuzima arangwa no guhindura imyitwarire ye, haba higanjemo gukora ibintu bimubabaza ndetse cyane cyane akikorera ikintu ubona ko ari ikintu kibi kuri we, wowe akabona ko ntacyo bimutwaye kandi ubusanzwe atari ko byari bisanzwe. Aha ngaha uzabona umuntu hari imyitwarire asigaye agira atarasanganywe. Icya kabiri ni ukwigunga cyane. Inzobere mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu Daniel J. Leidenberg atubwira ko ushobora kuba wari usanzwe uzi umuntu ko ari umuntu ukunda gusabana n'abandi, ariko umunsi ku wundi ukabona arimo guhitamo kujya yigendana cyangwa se akunda kwicara ahantu ha wenyine, atagikunze kuvugana cyangwa se guhura n'abandi bantu. Aha nubona uyu muntu uzatangira umube hafi, kuko ashobora kuba arimo gutekereza kwigira nabi cyangwa se afite ikibazo gishobora kumushora mu kaga, harimo nko kwiyahura. Ikimenyetso cya gatatu kizakwereka ko umuntu ashobora kuba afite umugambi wo kwiyahura ni uko uzasanga asigaye yivugisha ko nta mpamvu yo kubana n'abantu ndetse ko nta n'inyungu yo kuvugana n'abantu. Akenshi abantu bakunda kwiyahura baba bahuye n'ibibazo byakozwe na bagenzi babo, baba basigaye bumva ko nta nyungu zo kubana n'abantu, bakabona kandi ko no kubaho ntacyo bimumariye. Iki gihe aba yumva kubaho byaranze ndetse akumva yuko kubana n'abandi ntacyo bikimaze rwose. Icya kane ni uko umuntu wakundaga umurimo, ishuri cyangwa se gukora siporo uzasanga asigaye yiganyira ndetse rimwe na rimwe akanabihagarika nta mpamvu ndetse nta kintu na kimwe arimo gukora. Twese mu buzima dukora cyane kugira ngo dutere imbere, bamwe ugasanga twabaye imbata y'ibintu runaka ndetse no kuba twabihagarika ntibipfe kutworohera. Ariko umuntu ufite uyu mugambi mubisha wo kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima ahita areka gutekereza akazi cyangwa se ishuri nta mpamvu, ndetse akenshi ugasanga yirirwa aryamye akishora no mu biyobyabwenge. Ikimenyetso cya gatanu, uzasanga yibanda ku biganiro cyangwa se asoma ibitabo biganisha ku bikorwa bibisha. Urugero, azahora areba cyangwa se yibaza uko wagura imbunda, cyangwa se usanga akunda gushushanya ibishushanyo by'imbunda ndetse anareba filimi zigeze aho zihuriye n'ubwiyahuzi cyangwa se ubugizi bwa nabi
ndetse n'ubwihebe, kandi wenda muri rusange atarasanzwe anabikunda mu buzima bwe. Ku kijyanye n'uyu muntu ufite umugambi wo kwiyahura, ni uko ahora atekereza ikintu gifite aho gihuriye n'ubwiyahuzi. Dr. Leidenberg avuga ko umuntu uzabona ahora avuga ibintu bijyanye n'ubwiyahuzi, iki nacyo benshi mu biyahura bakunze kugihuriraho. Ikimenyetso cya gatandatu, umuntu ashobora kuba afite uyu mugambi akunze kugaragaza ibimenyetso atari asanzwe akunda kugira, nko kubura ibitotsi nta mpamvu, gutakaza ibiro nta gitera, ndetse no guhorana amaganya adashira kandi muri rusanzwe atarabisanganye. Akenshi aba bantu bakunze guhorana amaganya yuko nta mpamvu yo kubaho, cyangwa se ko nta mpamvu yo kuba mu buzima, ndetse n'iyo atangiye kujya abura ibitotsi cyane cyane nta mpamvu, uyu muntu umubonye ashobora kumuba hafi, kuko iki nacyo ni ikimenyetso cy'ingenzi kigaragaza yuko uyu muntu afite umugambi wo kwiyambura ubuzima. Icyakora Dr. Dvorkin avuga ko kenshi abantu bafite kwiheba cyangwa se amaganya bose siko baba bafite umugambi wo kwiyambura ubuzima. Akemeza ko abenshi iyo bimenyekanye iki kibazo kirakira kandi vuba cyane. Ikimenyetso cya karindwi, akenshi uyu muntu ahora avuga ko nta bufasha ahabwa n'inshuti cyangwa se imiryango ye. Ahora afite impamvu zivuga ko nta muntu umukunze, kandi ko abantu bose bamwanze, kandi ku kigero kiri hejuru rwose. Iki gihe umuntu aba ufite ikibazo aba asigaye avuga ko nta mpamvu yo kubaho, cyangwa se ko nta mpamvu afite imutera kuba ari mu buzima, kuko aba avuga yuko nta n'umuntu ukimukunda. Ikimenyetso cya munani ni uko uyu muntu arangwa no kwitesha agaciro kandi bikabije cyane. Umuntu ufite intumbero yo kwishyira mu kagozi, uzanasanga niba yari umuntu ukomeye ndetse yarahawe ibihembo, cyangwa se yafatwaga nk'umuntu udasanzwe ubashywe, asigaye avuga ko nta n'icyo bimaze. Umuntu watangiye kwigira uku aba ashobora no kuba yakwiyahura, kuko aba asigaye avuga ko ntacyo kubaho cyangwa se kuba ariho ntacyo bimumariye, ndetse n'ibyo yagezeho ko ntacyo bimumariye. Ese ni gute wafasha umuntu ushobora kuba yagaragaho ibimenyetso byo kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima, akaba yahindura izi ntekerezo zidahwitse? Akenshi abantu bafite igitekerezo cyo kwiyahura bitangira bumva batagikunze ubuzima, nk'uko zimwe mu nzobere mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu zibivuga. Ngo baba bumva ibibazo bafite nta kindi kintu cyabikemura cyangwa se ngo kibigabanye usibye kuva mu buzima. Akenshi gufasha aba bantu bisa n'ibigoye, gusa ikintu cy'ibanze baba bakeneye ni ukubona abantu bamenya ibibazo bafite, ndetse nyuma yo kumenya ibibazo bakabona ubufasha bw'ibitekerezo bigamije gutuma bagira icyizere cy'ubuzima bwiza, ndetse bikaba byanyura mu kubaganiriza. Igihe uzabona umwana, inshuti cyangwa se umuvandimwe wawe yatangiye kugaragaza ibimenyetso muri bimwe twavuze haruguru, gerageza umube hafi, ndetse niba uziranye n'umuntu uzi ibijyanye n'imitekerereze ya muntu, wamujyanayo akamuganiriza. Gusa mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere biragoye kuba wabona aba bantu, ndetse n'aho baba bari mu bitaro cyangwa se mu mashuri rimwe na rimwe. Gusa kenshi n'abashinzwe umutekano hari igihe bashobora gutanga ubufasha bw'ibanze. Ikindi kandi ni uko mu gihe umuntu afite iki kibazo usanga adakunda abantu bamwiyegereza. Gusa iyo wamaze kubona ko ashobora kuba afite iki kibazo, gerageza ukora uko ushoboye, umutware gake gake, uko ugenda umwumvisha buryo ki ari ingenzi, anafitiye akamaro benshi, azagenda ahindura intekerezo ze. Urugero, niba ari wa muntu ufite ikibazo cyo gutandukana cyangwa se guhemukirwa n'uwo bakundanaga, ukaba wamubasha kumwumvisha ko bishoboka ko yazabona undi umukunda kandi umukunda cyane kuruta uwo mukundaga. Inzobere zitubwira ko nubwo bigoye ariko byoroshye cyane kuruta, kuko bishobora kuba wahindura intekerezo z'uyu muntu afite umugambi wo kwiyahura ubuzima, ndetse akaba yabivamo rwose akabireka. Ese umuntu ashobora kwiyahura bitewe n'uburwayi runaka yaba afite? Inzobere zitandukanye zitubwira ko akenshi abantu bakunze kwiyahura bitangira bafite ibibazo bisanzwe, ariko bikaza kugera ku rwego bisa naho byarenze ubushobozi bwa nyirabyo, bikagera naho yumva ahaza ubuzima. Bimwe mu bikunze guhitana abantu nibyo twabonye haruguru, gusa benshi bakunze kubikora, barabanza bagafata ibiyobyabwenge bitandukanye, bakabona gushirika ubwoba bwo kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima. Inzobere zivuga ko benshi mu bantu bakunze kwiyahura bakunze kuba baramaze kwangirika mu mutwe, bitewe n'uko iyo bahuye n'ikibazo bahita batangira gufata ibiyobyabwenge byinshi, bigatuma bangirika mu bwonko. Kwiyahura ni igikorwa kitagira aho cyagenewe cyangwa se abo cyagenewe. Tugendeye ku rutonde rwakozwe na worldpopulationsreview.com kwa 27 Kamena mu mwaka wa 2019, ibihugu 5 ku isi nibyo biza ku isonga mu kugira umubare munini w'abantu biyahura. Icya mbere ni Lithuania, icya kabiri ni Uburusiya,
icya gatatu ni Guyana, icya kane ni South Korea, icya gatanu ni Belarus. Mbashimiye ko twabanye. Nk'ibi byo wamenya ko kwiyahura ndetse n'ibimenyetso bigaragaza yuko umuntu ashobora kuba afite umugambi wo kwiyahura ndetse n'uburyo wamufasha, nibyo twagarutsemo muri kino kiganiro. Niba utarakora subscribe ntugende utayikoze, ukande like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro byiza. Njye nitwa Charles Gahigana, hasta la vista.